Amahoro y'Imana abane namwe. Iyi ni Ingando Film Industry, Ngendikwizera Theophile. Turaganira kuri Yesu ageragezwa na Satani, hanyuma turebe uburyo yatsinze ibyo bigeragezo, ndetse natwe turebe isomo twamwigiraho. Satani agerageza Yesu. Yesu amaze kubatizwa, Umwuka Wera yamujyanye mu butayu. Yamaze iminsi 40 atarya, bitewe n'uko yari ari gusenga, maze arasonza cyane. Hanyuma Satani yaje kumugerageza, aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana, bwira aya mabuye ahinduka imigati. Ariko Yesu yamushubije akoresheje ibyanditswe ati, handitswe ko umuntu adatungwa n'ibyo kurya gusa, ahubwo ko atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Uwiteka. Satani yongeye kugerageza Yesu, amujyana hejuru y'urukuta rw'urusengero, aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana, simbuka, kuko handitswe ngo Imana izategeka abamarayika bayo bagusame. Ariko Yesu yongeye gusubiramo amagambo yo mu byanditswe ati, handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Nyuma yaho Satani yeretse Yesu ubwami bwose bwo mu isi n'ubutunzi bwabwo n'icyubahiro cyabwo. Aramubwira ati, nundamya ndaguha ubu bwami bwose n'icyubahiro cyabwo. Ariko Yesu yaramushubije ati, genda Satani, kuko handitswe ko ugomba gusenga Uwiteka wenyine. Hanyuma Satani yaragiye, abamarayika bazanira Yesu ibyo kurya. Ubu icyo gihe Yesu yabwirije ubutumwa bwiza bw'ubwami. Niwo murimo yari atumwe gukora ku isi. Abantu bakundaga ibyo Yesu yigishaga, kandi bamukurikiraga aho yajyaga hose. Icyo dushobora gukura muri iyi nkuru ni uko iyo Satani avuga ibinyoma, aba avuga ibihuje na kamere ye, kuko ari umunyabinyoma kandi akaba se w'ibinyoma, nk'uko tubisanga muri Yohana igice cya 8 ku murongo wa 44. Icyo twakwigira kuri Yesu ni uko dukwiriye kubona ibisubizo byose biri mu byanditswe byera. Niho harimo ibyo kurya, niho hahishwemo ubutunzi bwose, niho hahishwemo icyubahiro cyose, ndetse guca bugufi no kubahisha Uwiteka nimo biri. Bifurije urugendo rwiza rwo kumvira Imana, bifurije kugubwa neza muri byose. Imana ikomeze kubambika imbaraga muri ibi bihe bigoye. Ndabakunda cyane. Imana mubane.